nkuko rero mwabimenyeshejwe kandi nkuko dusanzwe dukorana ari federation ya basketball ari BK ndetse n'abanyamakuru byo dukorana twifuje ko twaganira uyu munsi kugira ngo tubagezeho ibikorwa turimo kwitegura muziko rero ejo dufite umukino twise All-Star Game nubwa kabiri ubaye uko waherukaga mu 2013 nibwo rero noneho ubaye ariko unasoza ibikorwa byose bya shampiyona muri uyu mwaka shampiyona ya tewe inkunga na Banki ya Kigali muri make ni shampiyona tubona yagenze neza ku ruhande rwacu nka federation ndetse n'ubufatanye twagize n'umuterankunga ari we Banki ya Kigali n'abanyamakuru ba sport twabonye ko ari shampiyona twishimira yagenze neza ariko noneho tunifuza ko yazarushaho kugenda neza birushijeho dufatanije ko turi batatu kandi tukaba twizera ko yazagenda neza ndagira ngo noneho ubwo byari BK National League 2018 2019 hanyuma hari event turimo gutegura zizabaho ndaza gusaba vice president aze kuzitubwira ndetse nze gusaba Ernest president wa commission technique atubwire muri make ibihembo bizatangwa babiteguye bate abo bantu nubwo niba ari batubwire simbizi niba batubwirwa atubwira ibyo bakoresheje kugira ngo babe barahisemo abo bantu kugira ngo tujye dukorana namwe byibuze mumenye nibyo dukora munatugira inama muri make rero ndagira ngo sabe Bwana Thierry kuzamo nk'abantu bashaka gushimisha abanyarwanda twabonaga ubwitabire muri basket bugenda buzamuka abantu bagenda bayikunda turavuga ngo umusanzu wacu wabuhe kugira ngo tuyishyire ku rundi rwego cyane cyane ko amakipe ya basket umunsi ku wundi wumva ngo yatsinze ibintu runaka ku rwego rwa Afrika ahari yenda turavuga tudushyize akacu nta cyazatangaza ko no ku rwego rw'isi twahagera bakumva ko twahageranye na Banki ya Kigali kandi abantu bakanezerwa nabyo ariko kandi tunazamo nk'abacuruzi nk'uko nabivuze kugira ngo abantu barusheho kutumenya barusheho kudukunda iyo uje mu mukino nk'uyu ukunzwe n'abantu benshi ukawutera inkunga hari icyo ubushaka ubugira ngo mu byishimo byabo bibuke ko mwari kumwe nibuka ko byari mwari kumwe mu byishimo byabo nabo igihe bazakenera serivisi nk'iyo utanga bazakubona nk'umuvandimwe bazakubona nk'umuturanyi bazakubona nk'umuntu muhorana ibyo kwamamaza rero bikorwa nk'ubuzima busanzwe umuntu musurana aho utuye niyo utekereje icyiza ari ugutumira cyangwa icyiza cyagera ku bantu kigeraho umutangiriraho ni muri urwo rwego twaje twumva yuko umuryango mugari wa basket na uzabona Banki ya Kigali nk'umufatanyabikorwa wa nyawe ndetse bakenera serivisi zijyanye n'ibyo amabanki akora bakumva ko nta yindi banki bakwiye kugana atari Banki ya Kigali kandi dutekereza ko umunsi ku munsi bigenda bigira ikintu bigeraho gifatika bavuzemo ibijyanye n'abakinnyi babitwaye neza kurusha abandi mu masezerano dufitanye nabo na Ferwaba harimo yuko abo bakinnyi uzabyemera tuzamugira brand ambassador ni ikintu nacyo ntekereza ko ari ikintu cy'ingenzi tuzanaganiriza abakinnyi kuko abantu benshi bajya batubaza ngo bisaba iki ngo umuntu wa brand ambassador undabe brand ambassador ni impamvu yagombye gutuma abantu bari muri sport bumva ko gukina n'ikinyabupfura bijyana nibyo koko ushobora kuba uri umukinnyi mwiza w'igitangaza ariko banki karebe igasanga udakwiye kuba isura yayo kubera ibijyanye n'imyitwarire yawe bivuze iki rero bivuze yuko mu gihe abantu bakora imyitozo yo kugira ngo bagaragare neza mu kibuga bajye bareba no kuri no ku isura yabo bajye bareba nimvuga isura ndavuga imyitwarire ndavuga uko witwara ko abantu bakuzi kugira ngo igihe azabone opportunity nk'iyo yo kuba waba brand ambassador wa banki nka Banki ya Kigali utazagaragaraho ubusembwa umukinnyi ashobora kuba ari mwiza ariko ari wa mukinnyi urwana ntabwo twavuga ngo uyu mukinnyi nubwo ari mwiza kuye kuzi wacu ashobora kuba ari mwiza ariko nawe ari wa mukinnyi utitwara neza hanze y'ikibuga aho ruvugwaho ibidakwiye ntabwo ibyo twabikiraho ni ngombwa ko icyo kintu cyo guhemba abakinnyi bitwaye neza abantu banumva ko umuryango wa basketball n'abasportifu muri rusange bumva ko kugira ngo bibe ari uko bijyana n'imyitwarire yawe kugira ngo ko tuzamura impano zacu mu mikino itandukanye aba ari nako tuzamura imyitwarire yacu kugira ngo imyitwarire ibereye akazi dukora muri sport gashobore kutubyarira inyungu yenda ndimo nsoza
ndaza kuvuga ko uyu mwaka twari twifuje ko muri ubu bufatanye n'aba na media n'abantu bari mu itangazamakuru twari twifuje ko habaho na awards zijyanye n'abanyamakuru bitwaye neza ari kugeje ni gihe twatangiriye ni gihe ibijyanye na technique kugira ngo tuzaje kumva n'icyo bisaba ntitwabishoboye nabizeza ko mu mwaka utaha hazaba harimo n'abanyamakuru amakategori y'abanyamakuru bafite ibyo bakoze kugira ngo bafashe basket nk'umukino duteze imbere muri rusange ariko kandi na sport kugira ngo twese turushanye kwiyumvanamo n'ibi bintu bigira icyo bimarira basket gusa cyangwa beka gusa ariko nitangaza makuru naryo ririmo rigira icyo ribyungukiramo hazaba na no guhatana hagati y'abakinyi dufite ba shooter amanota 3 ngira ngo mwabonye liste y'abazapiganwa byahereye kuri statistique kuko abareba basket muzi ko dusigaye dufite statistique zishobora kuboneka online niwo twahereyeho tugenda twongeramwo n'abandi dusanga tuzi ko bafite pourcentage nini ya 3 points izo zeta ibintu ndaza gufasha kusaba Ernest aze kumfasha iyo iyo rushanwa rya bashuta 3 points zizaba mu bahungu no mu bakobwa hanyuma habe na competition ya slam dunk ariko kazaba ku bahungu gusa ko ntago turabona abakobwa bakora slam dunk muri mu Rwanda niba boneka nago tuzabikora so nyuma yaho hateganijwe na entertainment icyo rero nshaka gusobanura azaba All Star imiza iteganyijwe ku munsi wejo izatangira saa 12 izaba cyane cyane ari kwishimisha gushimisha abafana ba basket kwishimisha hagati y'abakinnyi ubwabo no kugaragaza fair play no kugaragaza talent dufite turangiza iyi saison ya 2018-2019 icyo nari mbajijwe ngira ngo kijyanye n'ibihembo ariko ibihembo bya brand ambassador bijyanye n'amakipe ubundi muri amasezerano twasinyanye twavuze yuko bariya bakinnyi bitwaye neza bagenewe igihembo cya miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda buri muntu akaba na brand ambassador wa Banki ya Kigali ni ukuvuga rero ya kondisiyo yenda ubwo kuko nanjye bubaza abo bambere usimbaze ariko mbizeho ko batashyiramo umuntu ufite ikibazo cy'ikinyabupfura kubera ko ubusitari bwe bwaba butakiri ubusitari ndumva komisiyo yaba yabiteguye neza ku buryo tutagira abo duhurira n'izo ngorane zo kuvuga ko uwo muntu tutabyemeranyijweho kereka waje akatubwira ati nubwo byabaye ntabwo ngewe numva nkwiye kuba brand ambassador wa Banki ya Kigali ariko ubwo icyo gihe twakicara mu muryango bimwe bakunda kwita kanyejenda tukabirebaho tukabivugana ibijyanye n'ibihembo by'amayikipe yenda ibijyanye n'ibihembo by'amayikipe nareka mukabibabwira murakoze ibijyanye n'ibihembo by'amayikipe ikipe yabaye ya mbere ibona miliyoni 2 hanyuma hakiyongeraho miliyoni 2 n'igice zitangwa na beka yo kugira ngo isohokere igihugu ibyo byarakozwe kuri Patriot ndetse no kuri APR byarakozwe ikipe ya kabiri ibona miliyoni 1 n'igice ikipe ya gatatu ibona miliyoni ikipe ya kane ikabona 800,000 ni ukuvuga ngo ni mu rwego rw'abagabo no mu rwego rw'abagore ariko mukamwibuka ko ekipe zose ziri muri shampiyona zahawe miliyoni 2 yo kuzifasha muri transport ayo yose ni inkunga yavuye muri beka mu by'ukuri murumva ko iyi nkunga yavuye muri beka yagiye kuma ekipe cyane ari nabyo twifuza kugira ngo ama ekipe nayo tuyafashe kubaka ubushobozi bwayo hari uwabaje ati ubundi ko yari start time yayerekanaga ubu ninde ubu mukino w'ejo ni RBA izaberekana ariko si ukuvuga ko ubu noneho abashaka bose baza tukavugana kuko kugira ngo iyi mikino yerekanwe ubu noneho tugiye muzaze tuvugane kugira ngo namwe amaradiyo n'amateleviziyo muzaze tuvugane kugira ngo mutere inkunga kuko beka ntabwo iri muri ntekereza ko aho ngaho ntabwo twaba tuyibangamiye ku kijyanye na protocol mwavuze ko ubushize bitagenze neza kuko ku mukino wa mbere wa game 6 ntabwo byagenze neza nk'uko twabibabwiye inzu nshya
ushobora kujya mu nzushya ugasanga uruzi kw'amazi arimo cyangwa wacanye iteranye ryake habaye ikibazo kiri ya ticket system yapfuye bituma rero noneho amatike wagomba kuba uzi seat number y'igihumbi ya bitatu bira kubera ko twagezeho tugwisha amatike asanzwe bituma kuri izo ticket tutabasha gushyiraho tuti y'igihumbi aricara ha uwa bitatu twifuzaga ko hatagira umuntu ubura kujya muri stade kugira kubera ko iyo ticket system yapfuye ariko niba mubyibuka kuri game yakurikiyeho ya yo kwa gatandatu ibyo bibazo hafi 90% byari byakemutse murumva rero ko turimo kugenda kunoza imikorere yacu tunizeza yuko n'ubu ngubu n'ejo ntabwo izabikora kuko niyo mpamvu abayacuruza twabashyize muri branches zose za BK ibihembo twavuze ni ibihembo bizatangwa na BK ibyo ni ibiriya bitanu twavuze muri kategori y'abadamu y'abagore n'abagabo hari n'ibindi bihembo bizatangwa ariko bitanzwe na Ferwaba ntabwo nibivuge byose kuko nabyo hari n'ibyo muhishiwe ariko hari abazahembwa hari coach w'umwaka utitwaye neza barahari muri kategori zombi abagabo n'abagore hari umusifuzi wazamutse most improved referee wazamutse neza muri umwaka hagiyeho no kuvuga abakinnyi batanu bagize iyo twise team of the year bitandukanye na bariya batanu twavuze mbere bariya ushobora kuba kuri ziriya kategori twihaye ba MVP batsize amanota menshi 3 points defender na most improved ariko hari team yo kuvuga ngo uramutse ushatse gukora team nziza ni bande bazaba muri team nziza batanu ubwo baba kategoriza ku myanya bakinaho niba urimo guard niba mu forward mu center noneho tukareba witwaye neza kuri iyo myanya yose noneho iyo kipe y'abakinnyi batanu ukayivuga nabo ejo tuzayibamenyesha yego ngo nabakobwa yes so go ubwo mwakoze kukitwibutsa ariko nabyo biba biteganyijwe ku cy'amatike akoze kukitwibutsa nacyo yari yabikomojeho yuko hari amatike arimo kugurishwa kuri za branche za BK ariko turashaka gushishikariza abantu ko bazigura kare ikibazo tunze kugira cyane n'abantu bashaka kugura amatike baje kuri stade niyo mpamvu waba umuvundo kandi ikindi event ntabwo izafata amasaha menshi utaje kare bizasaba ko umuntu atonda ugasanga wenda ibya mbere bizaba biryoshye azabirata kuko atageze kare icyo dushishikariza abanyarwanda ni uko amatike uyu munsi yatangiye kugurishwa haragurishwa kuri branche ya BK ya Kigali Height kuri Remera Corner kuri Chic Building Nyamirambo BK Nyamirambo BK Headquarters BK ya Kigali Arena oya kugira Kigali Arena sorry ariko naho na BK izaha tubutubehe ibitekerezo no kuri ofisi ya Ferwaba abo mushobora kubwira nk'abanyamakuru mudufashe amatike yatangiye kugurishwa uyu munsi bayagura uyu munsi n'ejo mu gitondo hakiri kare ntibazaze kuyagura hano ku muryango kuko kenshi nibyo bituma abantu haza umuvundo no kwinjira batinze amatike azaba ahari ariko dushikara nuko batange kuyagura hakiri kare.